hari umuntu maze kwirukana hehe muri guverinoma y'u Rwanda yego ko neza cyane Jean d'Arc Mujawamariya baramwirukanye gutya ariko bavuga ngo bamuhambirije rive kwa bamuhambirije rive batamaye ni ma ikindi banaraba ehe menya ko bamwirukanye gato reka ngusomere aje Jean d'Arc arashinzwe ashinzwe bakuzi reka nzendebe nimba dashinzwe iruka no kuvuga ngo uyu nguyu ni Mujawamariya Jean d'Arc yirukanywe mu mirimo yarashinzwe kuba ministri w'abakozi ba leta n'umurimo ntabwo ko ari wa wundi utanga gakunji ego sha umva rero nese budisi buretse se faka tese baragenda ezo bundi turabana guverinoma shasha ese ko ubyishime nkaho ari mwene wanyu ugiye kwiyicaramo watuje kuba hari abo ntegereje ko banyirukanira hari abo ntegereje nzaza hano mbasute utumye ntirira sho ngire ne aramura aramwirukana ministre ubu ni uyoboye cyane Edouard ngire mvase hari n'undi umva noneho ukuntu bimeze ni muri mifoto arahariye aha hakurikiye ngo habira dushya muri minifota udushya twaba ngo bakihisha mu makonje ye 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 ngo kubera iki ngo konje y'abantu bari ndetse nze nkusomere ngo iyo nkuru wari kwisoma buretse gatoya ariko mbabarira di hari nkuru bishyushya nawe urashyuha rero ushyuhana na igikoma kiba kiri gutogota hari ukuntu igikoma gitogota cyangwa apana ya mashuza ya hari igisenyi barambeye hari ukuntu igikoma gitogota noneho umuntu akagikira ngo mami ngo kiri gutogota ngo kireke kibanze gishya ngo nikizana urukoko ngo umpamagare buriya ngo igikoma kiko cyazatangiye kuzana urukoko gucya rero inkuru yarishyushye iyo kizana urukoko nari kuba ntindiye abantu Jean d'Arc Mujawamariya bagize batya baramwirukana ngo ariko ikindi ntago agiye gusa hari n'ibyo agomba gukurikiranwa uburibu iri mu bicu ndakurahiyeta ubwo ibyo agomba gukurikiranwa nimba bikurikiranwaho n'urwego rw'ubugenzacyaha numva ubwoba bunyishe bwikize sinigeze kubabwira nti hari inkuru mbafitiye mbabarira iri soko ndiremure twamamaze washubije mu ndirimbo we wayikuriyemo ikijugujugu mubabwo kuri uyu muhungu yaririmbye ngo sinzika aho yaho ya nibihe bikugarutse uramuzanye washatse indirimbo yitwa jugujugu mubagabo none se arajya mu bagabo bakuye hehe bakije ureka kuzana ibintu byo gukabya ariko uzi ukuntu ubu ngiye kujya nsubiramo indirimbo za Dream Boys bagiye baririmba nyine nyubi yeye uwo mukobwa bibyariye niho bateye n'imbasha bararira ese jaka akaririmba uri kukumva uretse gato hari ukuntu njya ndirisha ijisho rimwe irindi riri kureba ubu rero amatwi ni amatwi nayavuniyemo ibiti da sinshaka ibintu bivuze kunteranya n'abantu biriya nshaje hadi muravuga we ngo ubu uyu muyobozi bamutayemo namwe muhitamo mudutamo atuzi yuko bibaye nkahita njya kureba nkasanga barabisohoye neza kushamura muba muri apudete icyo tubereyeho bimeze ko ari cyo baduhendera amanywa nijoro n'igitogose hari ukuntu bajya bavuga ngo ntabwo twicaraye umutogoto ahubwo twicara ijambo rya nyir'urugo rya nyir'urugo imana yacu simvuze ivuze imana yacu simba yari we rero hari n'undi sha ariko wategereje ko hari n'undi aha haragenda n'abandi hari n'undi uri bugende mu mujyi wa kigali ngo bose ubwoba bwabatashye atumusa afande yatubajije amagare tuzerekeza amagare yabaye amagare ariko ya magare yari ari oya ngo barakureba ngo kwima ngo kati wanywe do mwenge ngo wanyweye inzoga kubera kuva i Bugande ejo naraye nza do neza ereka abandi babizana byarangiye twabivuze byarangiye itangazo tuvuga ngo riranyereye twahise tuvuga aho tubivugiye sibwo bahise basohora itangazo ubu ndabona mu magurupe ndimo yose barimo barabicicikanya niba bashyize hanze mbere yuko tubivuga iyi nkuru yarangiye uru ruganda ntabwo ari urwa baso
reka tubabwire nkuko Jade rero yaramaze kubivuga bimaze gukonfirimwa ariko bimaze gukonfirimwa ngewe bakubwiye ko ndinjashwa yego ngira amagambo ariko sindinjashwa mvuga ibiriho ahubwo ngiye kwakurikirana amakuru aratangira gukurikiranwa niba ni ruhe rwego rumukurikirana ni audite yabo cyangwa n'urwego rw'ubugenza cyane no kuvuga ngo nkuko twabivuze wenda Jade yasa bibatamo none aha aho tumaze kwivuga sibyo batangaza sajya hanze reka rero abantu bari kuri 97.7 isiba FM bagombaga kuzibaza igishyushye hashingiwe hari n'undi ngo ibaruwe iranditse baracyayisoma we oya baracyamukurikirana ngo barebe imana we punda biciriye narengeye kwivuga cyakuza jya uzanjye murira nka gatatu nkujye murira ikizi nge nzaza rimwe oya nge oya noneho banyakuba muri ribu turashaka kumenya muduha amakuru nimwe mugiye kumukurikira kumutamo narengeye guhamagara minisitiri w'intebe ye mubazi ye yego buretse gato mbanze sohoka hashingiye ku biteganywa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda cyane cyane mu ngingo yaryo yijana na 16 none kuwa 25 nyaka ariko na segunda mbere yuko tubivuga bahisa ariko bite byawe bahisa babona ko twabibonye ariko none kuwa 25/2024 docteur Ija Amidari cyangwa Jean d'Arc muja wa Maria anyiri yirukanwe ku mirimo none yirukanwe nago yahagaritswe yirukanwe yirukanwe ku mirimo yarashinzwe nka ministri w'abakozi ba leta no murimo muri minifotra kubera ibyo agomba kubazwa akurikiranyweho umva bikorewe kigali kwa 25 reka guhe n'izindi nkuru nadeho biravugwa ko afungiwe mu rugo yego afungiwe mu rugo buratasha izi mu mujyi wa Samwe ubundi byari bivugitse neza ngo uyu mujyi wa Rubingisa uya Rubingisa bamujyanye mu burasirazuba ariko bari gushaka ngo hari uko ndazana zo ejo mu burasirazuba bana hatashira uruganda rw'inyange uyu batuvuga nafungishije afungiwe we mu rugo niyemerewe rero uwari umujyi wa Rubingisa ubu ni umujyi ariko Samwe uraho araho ngo amagara ameze nasi Samwe rero ariko reka nkubwize ukuri leta ni ukubera icyo ishora amafaranga mu bikorwa remezo bifitiye abaturage akamaro bamwe mu bayobozi bikabananira kubikurikirana kandi aribyo batorewe ibintu simbiweze si amakuru mbahase buriya nimba hari umuntu uba uri ku ruhembe rw'amakuru tukivuga ibyiza ibihari yego jyewe sindinjira amagambo avuga ngo uzamenya byinshi azabazwa byinshi azabibazwa hehe mba navuze ibyo ibisohotse ariko imana ishimwe dore ubunaneho nibwo abantu batangiye kubipostinga ye bajye mubaza mbere oya bajye babaza isibo bajye mubaza isibo moningi ko ariho haba hari amakuru ubu tuvugana Jean d'Arc bamwirukanye ku kazi hari ibintu akurikiranyweho kandi umuntu ukurikiranyweho agomba gusobanura ubu tuvugana afungiwe iwe nizakonje za hato na hato mbabarira buretse uretse tutabye nda yemuze ngo muri siriya konje abana baterewe n'amada abana babaye we attention s'il vous plaît reka nkubwire nanjye ndakubahanuka s'il vous plaît kubahane ako karuka s'il vous plaît ndakwibaza papa bwira reka nkubwire uyu wa kane uraza kurangira hari ukuntu njyewe hari ukuntu bajya bavuga ngo twe kubyina mbere y'umuziki ahubwo basi byina beat nijya mutangirane nayo arayuzuza ijya oya ubwo nanjye nahita nkuririmbira ngo jukujukujuku mubagabo sinzi yego mva reka nkubwire reka tubisiriye umva ubundi ku kwezi kwa karindwi kuraza kudusigira oya buretse gatoya buretse mfite inkuru iri kunyakana ukuntu umubyeyi yatwite yari kubise agira cyangwa akubita ukuguru hariya agakubita ukuguru hariya ndakwiye mwana we mw'abantu mwe mudukurikira umunsi mwumvishije ngo Jihadi mu gitondo gikurikiye ntari kuvuga ngenza aba ndi kuvuga cyakoze muzamfashe munyoherereze ku mafaranga nzamusura rimwe kabiri gatatu inshuro ya kane toka shitani ese ko numva wifuza ko mfunga oya ntabwo mbyifuza kuntu burimo wikanga atavuga ngo ufite inkuru none se sinzi ifite
Cyangwa ibyo hururaye. Yegeye inkuru nago ndi buyivuge kuko yaracyari ibanga rikomeye nk'irya Guinness. Buriya ngo Guinness bami banga. Cira rero mu gacuma haryo iki? Haryo hururaye. Ufasha cyakora bare yagasati bare. Cigare. Ubu gubu ngo bava ngo bari ku musozi ngo abandi bagize gutya kandi bari mu ntanzi z'urugo ngo bari munsi y'urugo. Ariko buravuga ko harimo bari guhiga amatike. Bari kuyashaka ku bwinshi. Reka nese rakurikiranwa wenyine buretse gato none se sumbwiye ngo ngire ibanga eh reka twivugire ku gitaramo DB nafite Musanze turaje tukivuge mu kanya.